Axel. Yego. Tugiye muri hafi yawe. Tugiye mu karere ka Nyamasheke, tuzakora mu murenge wa Bushenge, hanyuma kandi tuzajya n'i Rusizi, tuzaba turi mu murenge wa Bweyeye, ariko tuzagera no ku kirwa cy'Ijwi ndani mu Kivu ndani. Uyu ni Axel, turi kumwe na Bright. Bright, niyo handi Salamu. tuzajya. Umeze neza. Tuzagera ku Nkombo. Abantu bazi kuvuga amashi n'abashoboye kuvuga amahavu, mwitegure kubona abanyamakuru bazi kubivuga neza. Hanyuma tuzakoraho n'igitaramo, turi kumwe na Jado, Papa Jado. Bimeze bite? Bonjour. Je vais bien. Igitaramo. Ewana, igitaramo twiteguye kuhakongora turi kumwe n'abantu b'i Rusizi na Nyamasheke, badusangiza amashi, batubwira ibyo bya bindi by'abasamyi, batubwira ukuntu badusangiza amasare, hanyuma batubwire n'ibihangano byiza byahariwe iwawe by'umwihariko bitari ibyo hagati mu gihugu. Showbiz nabo bazaba bahari. Abanyempano batandukanye, urumva Mani Martin ni hariya, turashaka abandi banyempano badasanzwe bakomoka muri cya gice. Hafi yawe tuzaba turi kumwe na Baba. Nibyo, ubu turaje Rusizi na Nyamasheke, mu masaha makeya tuzabagezaho byinshi mu rubuga rw'imikino nk'ibisanzwe. Twizere ko duhurirayo mu kanya gatoya cyane. Muri hafi yawe tuzaba turi no mu makuru, tuzaba turi kumwe na Mama Savera ndetse Ferdina. Ferdina, niki tuzagezaho Abanyarwanda? Ubundi ikintu cya mbere ni amakuru, kandi kuba abanyamakuru nkatwe dusohoka tukajya kuvugira mu ruhame aho abaturage bari, buriya banadukunda, bashaka no kutubona live. Niyo mpamvu twaje turi team ikomeye cyane, abantu tukavuga batureba, tukabagezaho ibintu by'umwihariko, udushya turiyo, ibyo byose bagomba kubibona kuri Radiyo Rwanda. Buriya hari ukuntu abantu bibaza ngo abanyamakuru ngo musoma amakuru gute, ngo se ngo ntuma mwanyweye akantu. Tuzayategura batureba, tuyasome batureba, dusesengure batureba, ntacyo tunywa mani. Muri hafi yawe Kwizigira azaba ahari. Nzaba mpari cyane. Amashuri ayazi. Amashi mwaligerere neci neci, urabizi. Inyanya inyanya. Ni iki uzi gusa? Reka nkubwire. Ibyo ngibyo nabwo warindiriye kampeni y'umusaza kugira ngo umenye enyanya. Niho Enyanya. nabivanye. Yewe, niganye n'umuntu uvuka ku Nkombo, niwe wanyigishije mwarigerere nuko uramukanya. Bagasubiza. Noneho akakubwira mwarigerere nawe. Mwarigerere. Noneho iyo ushimira umuntu amuha neci neci. Neci neci neci. Kwizigira, abantu muri hafi yawe, Nyamasheke, Rusizi, baragutegereje. Baradutegereje, baradutegereje, apana njye.